Yatanze draft y'abakinnyi abona atazakomezanya nabo, hariho na Papure. Amakuru agera kuri Aruna. Aruna arangije akubita, abwira coach Ambani, aramubwira ati: "Rero Papure ntazakomezanya n'ikipe ya Rayon Sports. Wowe reka tumuhamagare, tumubwire, tuganire muri bya n'ibya muri rwa rurimi rwacu rwa hariya rwa RBJ." Baraganira n'ibiki, noneho Aruna rero aravuga ati: "Niba namenye ko Papure agiye kugenda," ashaka amakuru, amenya ngo ese uno mu mediateri witwa hariya, yitwa Eze, uno munyanigeriya wa Richard Eze. Charles Eze. Yeah, Charles. Charles Noneho Eze. Aruno ashaka amakuru, amenya ko uyu witwa Eze hari umuntu wamuhaye umutoza, ariko umutoza ntiyamwemereza, avuga ati: "Uzaze manze ndebe." Uko rero kumenya ko uwo witwa Eze ataje aje gusinya, azabanza Niho nawe yashakiye. Muri izo ngerageza. Noneho Aruno ajyana icyo gitekerezo, icyo Iberi yavugaga, uko kuguma hafi mu nzove, kuko yabahaye Abedera. Noneho agenda ajya kubereka igishushanyo, icyo twahereye cyo kuvuga ngo uburyo muri Guhuza. Kiyovu Sports bakinanaga. Noneho Aruno rero ajyana uwo mushinga mu ikipe ya Rayon Sports, kubabwira ngo: "Ese ko Pichu ari free agent, mutari buze kugura amasezerano runa ahangaha, uretse signing on fee cyangwa se amafaranga yo kuza gusinya n'umushahara mwakumvikana bitazabahenda, kuki mutamushyiraho muri iyo médiane, mutamushyiraho Abedi?" Abakubita icyo gishushanyo cy'uburyo muri Kiyovu Sports. None arabwira ati: "Iyo Kiyovu Sports, wibuke ko na Kamba na Roho iyo Kiyovu Sports nawe yari ayirimo." Abo bantu bigeze ubwo butatu, abagenera blueprint rero Bushobora y'ubwo gufasha, butatu bushobora kuba bwatuma Rayon Sports iza kuba nziza. Nicyo kintu rero cyapushinze ikipe ya Rayon Sports, ndetse no Aruno ajya kubagera, nubwo umukinnyi bataramugeraho, ariko Aruno we yaragiye ajya kubereka uwo mushinga, kandi ku buyobozi bwa Rayon Sports bo barimo barabitekereza, nubwo basigaje kureba niba umutoza ari buze kwemera cyangwa se ari buze kuryama ku witwa Eze. Ya, ubwo ni ugutegereza ibya Pichu, ariko kandi ber Libya indege yahagurutse. Ego, yasubiyeyo. Umuntu yageze i Kigali. Yasubiye, urumva indege yamuzanye isubirayo, ubu ngubu iri gutwara abandi bantu. Asumani. Uvuga ngo Asumani. Yageze i Kigali, umukinnyi mushya wa Rayon Sports. Ndikumana. Umuwinger. Asumani, Ndikumana Asumani i Kigali arahazi, ntabwo abantu bari kumuyobora No mu Nzove se bamukatisha ntahazi. Katisha i Kigali asanzwe azi, yari asanzwe azi karitsiye z'i Nyamirambo ku Mumena, kubera ko uyu Asumani yari muri ba bakinnyi basinyiye Kiyovu, isinyisha abakinnyi benshi b'Abarundi. Ntibakina. Ntibakina kubera ibibazo Ba yari ifite Cedric. byo gutandikisha abakinnyi. Ndibuka ko Sugira. Kiyovu kuri iyi hoteli hano i Remera yerekana abakinnyi, yerekana ba Sugira, yerekana ba Cedric, yerekana abandi. Uyu Asumani Asumani yari Ndikumana aharyamye. yarimo na ba Joseph Nshimirimana. Urakoze cyane, yarimo rwose. Bavuga bati: "N'ugomba kwatakira iyi Kiyovu." Yari yaguze abakinnyi benshi. Yari yanakoze test. Yari yakoze na test. Test muri aranayitsinda. Binanirwa Kubera imoso y'ityaye cyane. Binanirwa kumufunga. Ariko ntabwo ari umufungo, ahubwo kutandikisha abakinnyi bari muri Kutemererwa hano. kwinjiza abakinnyi. Kwemererwa kwinjiza abakinnyi, birangira basheshe Asumani muri amasezerano. Rayon rero. Asumani ejo yakoze imyitozo muri Rayon, namurebye ukuntu areshya, ni uko wenda nyine umwataka ashobora kuza bikanga, ariko hari umuntu ubikora, ni umukinnyi, ukabona afite taille y'abakinnyi, umusore muremure w'imbaraga nyinshi. Urumva ejo akora imyitozo, umutoza buriya Afahmia Lotfi aravuga ati: "Uwo muntu mwazanye ntaze mu myitozo tumurebe." Buriya Lotfi ashobora gufata abakinnyi kabiri na gatatu, akavuga ati: "Mugiye gukata santere 15 15, muzikatira uyu mwataka, turebe ukuntu azataka byonyine gusa, turebe ukuntu azataka ku mitwe." Mwami, ni umwemera gato. Ni umwemera gato. Urumva rero Asumani ejo mu myitozo yakoze imyitozo, nkanatsinda n'ibitego bine yewe mu myitozo, ariko ni bya bitego bya ba Bingi Bero n'abari babatsinze. Ibi ngibi ntabwo ari ibintu byatuma ikipe ya Sports isinyisha umukinnyi, ariko Asumani nawe ari muri iyi agency ya Aruno, kuko nawe ni umukinnyi w'Umurundi. Aya nawe yumvishe Urumva? Umurundi tubyumva. Nawe ni Aruno wamuzanye mu Rwanda kugira ngo asinyire Rayon Sports. Uyu Uko bimeze mukinnyi rero. Uyu mukinnyi rero bisa nkaho nyuma yo y'ibyo ya Kiyovu Sports bidakunze, ni umukinnyi utarigeze akunda gukina cyangwa se utarigeze agira aho akina. Icyo nacyo nicyo abantu bagomba kumenya. Banamuheruka akiri mu ikipe ya Aigle Noir, ni nabwo ikipe y'igihugu y'u Burundi yari yaratangiye kujya imuhamagaramo, ariko nyuma ya situation ya Kiyovu Ajya muri Sports. Bumamuru ya Bumamuru yari nziza, yatwaye igikombe, yanabaye meilleur joueur. Yabaye meilleur Yabaye joueur, umukinnyi mwiza wa shampiyona. Icyo gihe. Ariko yari muri Aigle Noir. Yari ari muri Aigle Noir. Yari muri Aigle Noir. Noir. Ahita avamo ajya muri Bumamuru. Muri Bumamuru. Rero ntabwo nawe yari amaze iminsi ari actif, ari naho njye natekereje ikintu: niba koko Rayon Sports n'ubundi muri iyi situation y'Abarundi yumva ikeneyemo umuntu witwa rutayizamu, batekereje Karebu wanahanyuze. Amafaranga se wayabona? Ariko Martini Gakino byagorana. umwaka. Ntekereza ko ariyo na mpamvu umuntu witwa Mugunga Yves n'ubundi ari kugaruka muri dosiye. Muri situation ya Rayon Sports. Kuko Mugunga rwose. Bari kurangizanya ibyo gusinya muri Rayon Sport. Urufaranga bamaze Ejo bundi guhuza. bahuye nawe, baramubwira bati: "Ntabwo uri gukora imyitozo, wakabaye watangiye gukora imyitozo." Urumva icyo bari gupfa ni umushahara. Ibi bya 1.5 miliyoni na miliyoni, abakinnyi barabipfa cyane. Ati: "Byibura mwongereho 400, abe 1,4 miliyoni." Icyo kiri gutuma Mugunga adasinya, ariko nawe barambwira ko bagomba kugera ku cyumweru wenda bamusinyisha, bakazamutangaza nyuma. Ariko uyu musore, uyu Asumani Ndikumana utaramuvaho, ikibazo wenda nuko amaze iminsi adakina, kuko yagiye muri Turiki mu ikipe bita Genclik Gucu, nabwo ntiyakina, ahita avamo. Ahubwo yikozaga muri Libiya, naho ntiyakina. Urumva amaze nk'umwaka urengaho adakina. Ikijyanye na fitness na forme wakinenga, ariko ku bantu bamuzi ari muri Bumamuru na Aigle Noir n'ikipe y'igihugu y'Abarundi imuhamagara, yari umukinnyi mwiza pe. N'ubu ngubu rwose yafunze baro ngo urabona ari umukinnyi mwiza. Ubwo nta gihindutse, Asumani araza gusinya muri Rayon Sport kugira ngo aze kuba kavarinze icyuho cya Bing Bero, kuko Bing Bero birashoboka cyane ko yatangira shampiyona atari gukina, kuko ntabwo arabona ibyangombwa byose nkenerwa kugira ngo bazamuregistare nk'umukinnyi wa Rayon Sport. Kuko Rayon Rwose. Sport yanagoyemo desempe, bari bumvikanye ko Rayon Sport yabaye 15,000. Rayon Sport niba yaragize doute ku musaruro we, irabihindura, ivuga ko yagize yatanga amahirwe ibona 10. umukino nk'uwa Yanga kugira ngo barebe neza Bing Uri Bero. kumva? Baravuze ati: "Ibyaboneka ni 10,000, niba ari byo mwakira, bitanu ntabihari." Asaba 15 babitanga kuri Bing Bero. Ariko Hanyuma Dutahe. Rayon Sport ejo izakina na El Merreikh nta gihindutse, ku wa mbere ikina na Vipers. Na Vipers. Nuko bimeze. Match Ejo irakina na ebyiri za El Merreikh, Ni imikino myiza ku wa mbere cyane. ikina na Vipers, imikino myiza. Ubwo noneho Asumani abantu bazamubona muri iyo Ubwo na mikino. Bing Bero bazongera Yigaragaza. murebereho, barebe ko batanga bya bitanu wavugaga. Oya, Bing Bero biragoye. Hano ni umwanya dutahe. wasoma. Ashobora kuzasezerera. Hari uburyo uhamagara umukinnyi nk'uyu Memel Dao, yari meilleur joueur iwabo imbere mu gihugu, muri ekipe cyane yabo abakiri imbere mu gihugu. Abo bakinnyi rero bari kugenda bigaragaza, hari ubwo ubaha umwanya wo kumuhamagara muri ekipe nkuru kugira ngo agende abona ko nawe abyemerewe. Hanyuma rero yarebye abona n'ubundi ntabwo azamukoresha, aravuga ngo: "Reka ntangaze abo nzakoresha ku mikino ngiye gukina." Nicyo cyatumye asigara. Ku bantu bavugaga bati APR niyo yabeshywe cyangwa yarabeshye, Ndabireba muri biragaragara. cadre y'urwego. Ndabireba N'urwego. muri cadre y'urwego. Ni sélection yamutsinze, nta kindi. Ikindi, aya ma ekipe, ubivuze neza, ntibagira igihe cyo kujya kuvuga Nta ngo mwanya uhari. barahamagara bya bindi by'abakinnyi benshi. Nta mwanya uhari. Oya. Umva, njyana mu kanyenyeri, njyana mu kanyenyeri, tujye muri Rayon Sport. Ibiceri 300 biri kubyara miliyoni kuri uyu wa gatanu. Birumvikana ko ufashe ibiceri 300 mu Nzozi Lotto, ugakanda *240, ugakanda *1, ugakanda urwego, utsindira miliyoni washyizeho ibiceri 300. Ushobora kugira ngo ntabwo bishoboka, ariko abantu barenga 1500 batsindiye miliyoni. Bivuze ngo hamaze gutangwa miliyoni nyinshi cyane, kubera ko buri cyumweru hatangwa miliyoni 8 zose. Iyo bageze ku wa kane batanga miliyoni 2 ku banyamahirwe babiri. Uyu munsi nimugoroba baraza guhamagara umunyamahirwe watsindiye iyi miliyoni yafashe ibiceri 300 bitagira icyo bigura, ariko ahangaha mu Nzozi Lotto hamwe n'Igitego Lotto babibyaza miliyoni ku banyamahirwe bitayemo agatike. Ubwo rero nawe kanda *240 *1 urwego, utsindire miliyoni uyu munsi, winjiye muri wikendi umeze neza cyane. Bizagere ku wa mbere utarakora ku mushahara wawe cyangwa se ku mafaranga wasevinze, ukirya iyo miliyoni y'Inzozi Lotto. Shyiraho ibiceri 300 urye miliyoni. Aba rero bagira nostalgie y'amatsinda. Hano twavuze ku matsinda, amatsinda yabaye amatsinda. Twababwiye ko tuza kuganira ku ikipe ya Rayon Sport, ariko muribuka ko ijoro ryakeye ikipe ya Rayon Sport yatangaje ko yatandukanye na Asanana. Uyu nguyu yinjiye mu ikipe ya Rayon Sport, bamwerekanye ku itariki ya 31 y'ukwezi kwa mbere muri uyu mwaka. Paplay nawe ijoro ryari ryabanjirije iry'ejo nibwo ikipe ya Rayon Sport yatangaje ko nyuma y'uko baganiriye, impande zombi ziganiriye, batandukanye. Duhita tubona mu ijoro ryakeye ko Kiyovu Sport yamaze gusinyisha Paplay, ubu ari umukinnyi wayo mushya. Nahise ntekereza ku ikipe ya Kiyovu, ariko sinshaka ko muyiganiraho kuko tujya muri Rayon Sport ifite Bayo, ifite Kedi, ifite Cedric ndetse na Paplay. Ni ekipe nayo kuzaganiraho. Ariko rero Rayon Sport mu kurekura ibe uri tayari, kuki ikipe ya Rayon Sport yahisemo kurekura Paplay nyamara ariko ari umukinnyi wari ugifite amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport? Ntekereza ko byari ukugira ngo atange umwanya ku bandi, kuko perezida yabigarutseho neza muri press conference twakoranye, avuga ko batagomba kurenza abakinnyi 26, kugira ngo wenda banagabanye iyo payroll ndetse n'ibigomba kugenda ku bakinnyi. Ariko kandi buriya umutoza Afhamia Lotfi, barabizi no muri Mukura, agomba gutunga abakinnyi babiri babiri kuri buri mwanya. Ubundi we yifuza gutunga ikipe irimo abakinnyi nka 23, abazamu babiri, nimero kabiri babiri, gutyo gutyo, babiri babiri, kugira ngo bimworohere kubamanaginga. Nicyo cyatumye rero barekura Rukundo Abdurahman Paplay. Ariko umuntu yavuga ko bamurekuye. Wenda batarabona umusimbura we, kuko ushobora kuvuga ngo bazanye Abedi, ariko Abedi baravuga ngo bashobora kumukoresha muri médiane akaba yakina umunani. Ushobora kuvuga ngo bazanye Mohamed Cheri, ariko Cheri urwego yagaragaje ntabwo ari urwego wakambukana muri Tanzania gukina na Singida cyangwa se n'amakipe akomeye cyane, ko ubu ngubu afite n'ikibazo cy'imvune, ntabwo ahari. Bivuze ngo Rayon Sport kugeza ubu hari imyanya, cyane cyane mu gice cy'ubusatirizi, itarabonera abantu bagomba kuhakina, ari nabyo iri gukora kugira ngo bizagere mu ijoro ryo ku cyumweru yamaze gushyiramo abakinnyi. Bivuze ngo hasigaranye iminsi 2 n'amasaha make kugira ngo babe bamaze gushyiramo abakinnyi, cyane cyane abangaba bagomba kwinjiramo nyine mbere yuko batangira shampiyona. None ko uvuga ko.